ariko Uwiteka aragira ngo uhinduke umuntu w'umumaro. Muri ubu buzima hinduka umunyamumaro. Yesu ashimwe, ndabasuhuje, bifurije amahoro ava ku Mana. Imana ibaha umugisha mwinshi kubwo kuba muri uyu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Wowe unkurikiye aho uri hose, Imana iguha umugisha. Nishimiye kandi nejejwe n'Imana muri uyu mwanya kubwo kubana nawe. Imana iguha umugisha mwinshi cyane. Ndagira ngo dusenge tuganire ijambo ry'Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye. Urakoze, uri igitare cy'isungwa n'amahanga. Uri imbaraga zacu kandi uri ubwugamo bw'abakwizera. Urakoze kuduhaye umwanya mwiza w'ijambo ryawe. Ngaho manukira gutegeka no kuganza wihesha icyubahiro muri byose. Ni mu izina rikomeye rya Yesu Kristo nsenze nizeye. Amen. Yesu aguha umugisha mwinshi mwene data. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana turiganireho. Turasoma mu gitabo mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo. Turasoma ibice 2 n'umurongo wa 20. Haravuze ngo mu nzu y'inyumba ntihabamo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa, ahubwo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba, kandi bimwe babikoresha iby'icyubahiro naho ibindi bakabikoresha ibiteye isoni. Nuko rero umuntu niyeza akitandukanya n'ibidatunganye azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icyubahiro cyejejwe kigirira nyiracyo umumaro kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Niwakire neza ijambo ry'Imana. Turihuta dusome nanone mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito, ni igice cya mbere umurongo wa 5 tuganire. Tito 1:5 havuze gutya. Haravuze ngo icyatumye ngusiga i Kreti ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye, kandi ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nk'uko nagutegetse. Niwakire neza ijambo ry'Imana. Amagambo Imana ishyize ku mutima wanjye ni amagambo nahaye teme ivuga ngo ba umunyamumaro mu gihe cyawe. Mwene data, iyo witegereje imirimo yawe, ese ubona uri umunyamumaro cyangwa ukora ibidashimwa n'Imana? Kuba umunyamumaro ni ugukora iby'Imana ishaka. Kuba umunyamumaro ni ukubera maso Imana, cyangwa se ni ugukora icyo Imana yakabaye ikora. Ujye uzirikana ko mu isi gukizwa bidahagije, ahubwo turi ambasaderi b'Imana. Imana yadusigaje kugira ngo duhinduke tubahitari. Mwene data, Yesu aguha umugisha. Amagambo dusomye Pawulo yandikiye Timoteyo yaravuze ngo mu nzu y'inyumba ntihabamo ibikoresho by'ifeza n'iby'izahabu gusa, ngahubwo habamo n'ibikoresho by'imburamumaro. Iyo bavuze inzu y'inyumba muri iki gihe ntiwahita uyumva, ariko ni za nzu bita shato, n'aya mazu meza winjiramo ugasanga harimo ibikoresho bikomeye, ukabona ni inzu z'icyubahiro. Ya nzu ureba ugahita utangira kwibaza utuye muri iyo nzu uwo ari we. Aba ari inzu ikomeye y'igitangaza, ureba ugatangira ukibaza ngo hari abantu babayeho neza. Ariko Pawulo yabwiye Timoteyo amubwira ngo mu nzu y'inyumba ntihabamo ibikoresho by'umumaro gusa. Icyo yabonye ni uko iriya nzu kugira ngo igire agaciro, ihinduke inzu y'igitangaza, ni inzu itangwaho ubutunzi bwinshi, ni inzu igaragaza amafaranga, cyangwa se ni inzu igaragaza ubutunzi. Ariko agiye avuga amagambo akomeye, aravuga ngo mu nzu y'inyumba ntabwo habamo ibikoresho by'umumaro gusa, ngahubwo habamo n'ibikoresho by'imburamumaro. Uko byagenda kose habamo puberi, uko byagenda kose habamo n'ibindi bitandukanye biciriritse, harimo n'ibidakenewe baba barabitse wenda byashaje n'ibindi bitandukanye. Iyi nzu isobanuye ibintu bibiri. Icyambere ni umutima wawe. Kuba umunyamumaro mu gihe cyawe ni ugutunga umutima utakurega ikibi, ni ugutunga umutima uziranye n'Imana, ni ugutunga umutima wishimirwa n'Imana. Ese iyo witegereje usanga umutima ufite ni umutima wishimirwa n'Imana, ni umutima wowe ubwawe wishimiye, ni ugutunga umutima utaguhagazemo, ni ugutunga umutima utakurega ikibi. Imibereho yawe ya buri munsi ubayeho ute mwene data? Ese uhagaze mu mwanya Imana igushakamo? Inzu y'inyumba rero ni iriya nzu y'igitangaza. Umutima wawe Imana iwurema
ntabwo yawuremye kugira ngo hatureme ibibi, ahubwo yawuremye kugira ngo heme ibyiza. Imana yakuremye kugira ngo umutima wawe wo kuwandurisha ibyaha, we kuwandurisha ibitagira umumaro. Bibiliya ivuze ngo umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibitagira umumaro, ngo azaba ahindutse igikoresho kigira nyiracyo umumaro. Wowe uri uw'Imana, ese ugirira Imana umumaro? Mwene data, Imana ikugirire neza. Ubuzima ubayemo bwa buri munsi ugirira Imana umumaro. Iyi nzu ya kabiri ivugwa ni urusengero, mu nzu y'Imana. Burya bene data bose tubana mu rusengero siko dutunganye. Hama abagerageza abandi, abameze nk'abatangira abandi, bakabagerageza kugira ngo batagere ku by'Imana yavuze, ariko Uwiteka aragira ngo uhinduke umuntu w'umumaro. Muri ubu buzima hinduka umunyamumaro mu muntu abandi bazavuga. Niba uyu munsi tuvuga Timoteyo, tukavuga Pawulo, bari abantu nkawe. Niba tuvuga Eliya, bari abantu nkawe. Ese uri umunyamumaro? Uko byagenda kose, ubuzima butubashye Imana buzicuzwa, ubuzima butishingikije ku Mana buzicuzwa. Imibereho twagize, uko twitwaye Imana idashima, ibyo byose tuzabyicuza turi mu isi cyangwa se nyuma yabyo. Hari nubwo umuntu asaza, agasaza yicuza akavuga ngo iyo mbimenye, iyo nza kugira amahirwe, Imana ishoboje ngasubira inyuma. Hinduka umunyamumaro mu gihe cyawe. Niba Imana iguhaye amafaranga muri iki gihe, menya ko hari abantu bagukeneye, menya ko hari abantu bakeneye ubwo butunzi Imana iguhaye, menya ko hari umuntu ukeneye kurya ku bwawe, Imana igusanga ikugirire neza. Niba Imana iguhaye imyambaro, menya ko hari undi utambaye, ni wowe akeneye. Hinduka umunyamumaro. Kuba umunyamumaro si ukuzuza inshingano. Hari ubwo umuntu agira abana akabishyura amashuri meza, akabagaburira neza, akabambika neza. Ibyo ni ukuzuza inshingano, ntabwo ari uko umunyamumaro. Kuba umunyamumaro ni gute? Ni ukubaho wita ku budashinzwe, ni ukubaho ukora ibyo udashinzwe. Icyo Imana igusaba si ikindi rero. Hinduka umunyamumaro mu gihe cyawe, kuko urabikeneye. Mwene data, ishakire mu buzima bwawe bwa buri munsi imirimo izaguherekeza. Ese ubayeho ute? Ubaye mu buzima Imana yishimira? Ubayeho mu buzima bushobora kunezeza Imana? Ese wowe ubwawe unejejwe nuko ubayeho? Imana igusanga ikugirire neza. Hari igihe usanga umuntu ukamubwira ati ibyo ukora sibyo, akakubwira ati ndakwiyamye, ni ubuzima bwanjye. Tubayeho mu buzima abantu banga uburenganzira bwanjye, ngomba kwitwara uko nshaka, ngomba kugenda uko nshaka, ariko Imana igusanga ikugirire neza. Ese uri umunyamumaro mu nzu y'inyumba? Ni umutima wawe, iyi niyo nzu, ndetse n'urusengero. Ese ubuzima ubayemo mwene data, witwara nk'uko Imana igushaka cyangwa witwara nk'uko ushaka? Uko ushaka mu buzima bwawe, mu mibereho yawe ya buri munsi, byanze bikunze hari aho tugera tukabyicuza. Ariko iyo twitwaye nk'uko Imana ishaka ko twitwara, ibyo bitubera byiza cyane. Hinduka umunyamumaro. Uyu munsi hari umuntu ukwirata akavuga ngo nambaye ku bwa kanaka, nariye ku bwa kanaka, nize ku bwa kanaka. Hari abantu bafata ubutunzi bwabo. Ni byiza, ubutunzi bwawe ugomba kubukoresha icyo ushaka, ariko mwene data, tekereza ko hari abantu bagukeneye. Ukore ku bwabo, witware neza, umenye ko mwene data byanze bikunze hari igihe kizagera uvuga ngo ibisinejejwe nabyo. Niko umubwiriza yavuze. Uzasoma igitabo cy'umubwiriza igice cya 1 umurongo wa 1, haravuga ngo ubusa gusa byose ni ubusa, munsi y'ijuru ngo byose ni ubusa, ahubwo wamenye ubwenge yakoresha igihe cye neza. Uzasoma igitabo cy'umubwiriza 11:1, haravuga ngo nyanyagiza imbuto yawe ku mazi. Uwiteka Imana kugirire neza, Uwiteka gusanga kugirire neza. Ngo kandi igiti kigwaho gihengamiye, uhagaze hehe? Aho ntubaye mu buzima bwuzuye inshingano, ariko udakora icyo waremewe, Imana igusange. Pawulo yandikira Tito, yamubwiye amagambo meza, aramubwiye ngo icyatumye ngusigaza ikerete ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye. Uri gutunganya iby'Imana yagusigarije? Ni iki cyatumye impanuka wagize warayirokotse? Ni iki cyagutambukije mu makuba wagize mu minsi yatambutse? Ni iki cyatumye uyu munsi intambara waciyemo zitaguhitana? Ni Imana yakongereye amahirwe kugira ngo witware neza. Witwara ute? Mibereho yawe ya buri munsi, ese ugenda nk'uko Imana ishaka kugenda? Kwitwara nk'uko ushaka nibyo urabyemerewe, ariko reka nkugire inama. Imana ikuntumyeho kugira ngo uhindure uko witwara. Imana igusange, Imana ikugirire neza, Imana ibe mu ruhande rwawe, Imana ikwishimire. Bill Graham yavuze amagambo meza, aravuga ngo amarira urira wowe ubwawe uyiririra ngo ni ikimenyetso cyo gutsindwa, ngo ariko amarira urira uririra abandi ni ikimenyetso cyo gutsinda. Kuba umunyamumaro, ni waba udafite icyo umuntu, ushobora gupfukama ukamusengera, Imana igusanga ikugirire neza. Ujye usengera igihugu, ujye usengera bene so, ujye usengera abo musengana. Ese ujye ubafasha ubushobozi ufite.
hari impamvu dufite impano zitandukanye. Imana yari izi yuko turi ibikoresho bitandukanye. Buriya umurimo w'intoki si wo w'amaguru, nawe umurimo wawe si wo wa mwene so. Nawe koresha igihe cyawe neza, Imana igusanga ikugirire neza. Mu nzu y'inyumba, mu mutima wawe no mu rusengero witwara gute? Ese uri umunyamumaro aho utuye, aho ugenda, mu kazi ukora, Imana igusanga ikugirire neza. Biragatsindwa n'Imana kuba ubana n'abantu ukijijwe, ariko uyu munsi bakaba batazi ko ukijijwe. Ntibarumva uririmba, niyo usenga usengera mu mutima, Imana igusanga ikugirire neza. Ugenda uhisha kwizera kwawe. Bibiliya niko ivuga, iravanga umukiranutsi woroshya mu maso y'umunyabyaha ngo ameze nk'iriba ritobamye. Ujye uhamya uriwe, ujye ubwira abantu ko uri umukristo, ujye ubwira abantu ko wizera. Nujya gusaba akazi nabyo ujye ubyongeramo, ujye ubwira abantu ngo ariko nge ndakijijwe, nkunda gusenga, nkunda Yesu. Imana ikugirire neza. Ese uri umunyamumaro? Hari ubwo uyu munsi utabivuga ukazabyifuza igihe cyarakurenganye. Muri ubu buzima tubaho tugasaza, muri ubu buzima tubaho tugapfa. Uzajya kwa muganga uzabibona, usanga y'abantu barwaye bameze nabi, kakubwira ngo Imana iramutse inkijije ntabwo nazongera kwitwara nk'uko nitwaye imbere. Ariko rimwe na rimwe ugasanga igihe cye cyaramurenganye, ugasanga ageze ku iherezo. Imana igusanga ikugirire neza. Uri umunyamumaro muri ubu buzima. Ese uri igikoresho kigirira nyiracyo umumaro? Umva uburyo bwo kuba igikoresho kigirira umumaro. Bibiliya yavuze ngo niwiyeze ukitandukanya n'ibitagira umumaro, ngo uzaba uhindutse igikoresho kigirira nyiracyo umumaro. Hinduka umunyamuro bwawe gusa, ujye uzana impumuro nziza muri bene so. Niba kwitegereza bajye bifuza kumera nkawe. Aho nuri umuntu abantu bitegereza ngo kugira ngo nkizwe kanaka nabireka. Hari abantu muri uru rugendo bamaze guhinduka ibyapa bitangira abandi. Imana igusanga ikugirire neza. Ubu busore wangiza rimwe uzabwicuza, izi mbaraga uri kwangiza rimwe uzazicuza. Imbaraga zawe ni ukuzikoresha usinda, ni ukuzikoresha usambana, ni ukuzikoresha ukora ibiteye isoni. Ariko uyu munsi hari icyo wakora kikanezeza Imana, kigakora ku mutima w'Imana. Ubutumwa nk'ubu bw'abantu babwira ngo reka ibyaha, wigendera mu ngeso nk'izi ngizi. Ariko icyo mpamagariwe ni ukukubwira kugira ngo wirinde, wiyeze, witandukanye n'ibitagira umumaro. Birashoboka ko uyu munsi uri umukristo, bantu bamwe bakaba bazi ko uri umukristo, ariko se naho batakureba uri umukristo. Imana igusanga ikugirire neza. Icyatumye Imana igusigaza ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye. Ese uri gutunganya ibyasigaye bidatunganye? Uri gutunganya icyo Imana yagusigiye? Ese ubuzima bwawe, imibereho ubayemo uyu munsi uritwara ute? Uhagaze ute? Imana igusanga ikugirire neza. Imana ikugenderere. Umuntu niyeza akitandukanye n'ibitagira umumaro, azaba ahindutse igikoresho. Reka nkubwire, ntabwo Imana yitaye ku masahane wariye, yitaye ko wagaburiye abandi. Ntabwo Imana yitaye ku makote meza wambaye, yitaye ko wo wambitse abandi. Ntabwo Imana yitaye ku butunzi watunze, ngo natunze ngo miliyoni nyinshi ngo nagize gute. Oya, iki Imana ikubaza, ahubwo yatunze hari uwo yagiriye umumaro. Ngo gifite ubusore, ese ubusore bwawe hari uwo bwagiriye umumaro? Hari abantu uyu munsi banezerewe kubw'intambwe wateye ubasanga, cyangwa urizirikana wowe ubwawe ukirebaho. Imana igusanga ikugirire neza. Urebye mu batubanjiremo ba Gideyoni, ngo Gideyoni mu gihe urumva bari mu ntambara zikomeye cyane, bahuye n'ibigeragezo byinshi cyane. Uzi ikintu yakoze? Ngo yajya agafata umuvure agasekuriramo ingano, ngo agashyira abakecuru bari bafite abana bagiye bagwa mu ntambara n'abandi badafite uko bishoboye. Imana igusanga ikugirire neza. Uri igikoresho kigirira nyiracyo umumaro, cyangwa uri igikoresho cy'imburamumaro? Ukwiye guhinduka umuntu w'umumaro mu buzima bwawe. Ntuhinduke icyapa gitangira abagenzi cyangwa se kibayobora. Imana igusanga. Bibiliya iravuga ngo nzagara ku bitugu byapfapfa mbwiriza ubwoko bwanjye. Ushobora guhinduka umuntu usa nk'umunyamumaro ariko utari we. Imana igusanga ikugirire neza. Hari abantu muri ubu buzima babayeho bameze nk'ibisitaza ku bandi. Imana igusanga ikugirire neza. Imana igukomeze, Imana ikwishimire. Ndakubwira ibintu bitatu bizagufasha guhinduka umuntu w'umumaro muri ubu buzima. Icyambere, iga guhagarara mu mwanya w'Imana. Ujye wiga guhagarara mu mwanya w'Imana. Uriya mwene so ushonje ni wowe akeneye. Naho Imana yamugirira neza, hari igihe dukora ibintu by'ubupfapfa, umuntu akaza kukureba ashonje, yakugera imbere ugapfuka mukamusengera kandi ufite ibyo kurya. Rero sengesho ntabwo Imana iryemera. Ahubwo ukwiriye kugenda ugafata kuri bya byo kurya ufite byinshi cyangwa bikeya ukamugaburira. Imana igusanga ikugirire neza. Imana ikwishimire, Imana igukomeza. Ese nawe wibagiye aho Imana yagukuye? Ese wibagiye ko wambaye ibirenge? Wibagiye ubugari bwo mu isekuru wariye? Ibuka ibihe waciyemo bisuzuguritse bikomeye cyane. Wibuke ko hari ahantu Imana yagukuye. Nurangiza hinduka umunyamumaro.
ugirire neza abandi, wibuke ko yaguhaye kugira ngo uhe n'abandi. Imana igusange ikugire neza, ujye uhagarara mu mwanya w'Imana, ujye ukora igikorwa ubona Imana yagakoze. Nakunze umugabo bita Finehasi, Bibiliya ivanga Abamowabu bagerageje Abisiraheli ngo bishora mu byaha by'ubusambanyi, bakora ibyaha bibi cyane, ngo Imana irabarakarira. Imana imaze kubarakarira ngo ibateza mugiga, bagira mugiga ngo irabahitana, barapfa cyane. Ngo rimwe umusore wo mu Isiraheli aza gufata umukobwa w'Umumowabukazi, ngo aramutambukana mu iteraniro, amujyana agiye kumusambanyiriza mu ihema, mu iteraniro. Ntago bari bagitinya gukora icyaha. Ngo akimutambutse witwa Finehasi, Imana imuha umugisha. Finehasi ngo afata icumu arabakurikira, ngo aragenda ribatera rihinguranya n'ubutaka, akora ikintu Imana yagakoze, ngo Imana ihita ikura mugiga muri Isiraheli. Reka nkubwire, hari ikintu wakora ugahinduka umunyamumaro, wirirwa wiga amateka y'abagize umumaro, nawe nyamara ufite imbaraga nk'izawe. Imana ikugirire neza, Imana igusange. Hagarara mu mwanya Imana ishaka kuhagararamo, hagarara ahantu Imana yagahagaze. Hari imfubyi zigukeneye, si ngombwa kwita kubo wabyaye gusa, hari n'abandi bagukeneye. Imana igusange ikugirire neza, ntukizirikane wowe ubwayo gusa, umenye ngo hari n'abandi bagukeneye. Hari abantu bakeneye imvugo nziza iguturutsemo. Uyu munsi hari umuntu wabwira ngo Yesu aragukunda, abantu bajya bavuga ngo tuvuge ubutumwa, ari nyamara uburyo bwinshi bwo kuvuga ubutumwa. Kuvuga ubutumwa si ugufata mikoro gusa, ushobora no kubwira umuntu ngo Yesu aragukunda, ushobora kumugaburira bikavuga ubutumwa, wamwambika bikavuga ubutumwa, wasura urwaye bikavuga ubutumwa, wagaburira ushonje bikavuga ubutumwa. Hari imirimo myinshi dukwiye gukora muri ubu buzima bikavuga ubutumwa. Uwiteka gusanga kugire neza. Finehasi yahindutse intwari na bugingo n'ubu aracyavugwa muri Isiraheli. Kubera iki? Yakoze ikintu Imana nayo yagakoze muri uwo mwanya. Ibuka umugabo witwa Eliya, ngo igihe yagendaga akajya ibwami, akavanga imvura izongera kugwa hashize imyaka 3 n'amezi 6, ngo Imana iranezerwa. Wigeze wumva Imana imugaya se? Uyu munsi hari igikorwa wakora bikamera nk'aho ari Imana igikoze. Umva ukuntu hari ijambo rintera ubwoba rikomeye cyane, riravuga ngo Yesu azafata abari iburyo bwe mu gihe cyo gupimirwa imirimo, ngo ababwire ngo nari nshonje murangaburira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndi mu nzu y'imbohe muransura. Ngo bazahindukira mubaza ngo twakubonye hehe tukugirira dutyo, ngo azababwira ngo ubwo mwabikoreraga babandi murusha ubushobozi ninjye mwabikoreraga. Wari uzi ko ugaburiye umuntu ushonje ubugaburiye Imana? Wari uzi ko uhaye umukene ubugurije Imana? Uyu munsi utunganya imirimo yawe, cyatumye Imana igusigaza, urarwara ugakira ugataha, abandi bakagwa mu bitaro, ugatekereza yuko ari ibyo gusa. Ese wari uzi ko igitanda wabyutseho kwa muganga hari undi muntu wakiryamyeho ntiyabyuka? Mwene data, tunganya imirimo yawe, Imana igusange, Imana ikugirire neza, Imana ikwishimire. Ngo ndetse azahindukira abwira bari ubumoso bwe, arababwira ngo shonje ntimwigeze mungaburira, nambaye ubusa nimwanyambitse. Urumva? Ngo azababwira ngo ndi mu nzu y'imbohe nimwasuye, ndwaye nimwangemuriye. Ngo bazamubwira ngo twakubonye hehe twanga kugukorera ibyo ngibyo. Ngo azababwira ngo ubwo mwangaga kubikorera babandi muruta ni njyewe mutabikoreye. Ese uri umunyamumaro? Uri igikoresho kigira nyiracyo umumaro? Ese Imana ntabwo yakuremye kugira ngo wambare imyenda myiza yose igezweho, usohokere mu mahoteli yose agezweho? Ya, nabyo ni byiza, turabikeneye, ariko icyitonderwa, Imana igusange ikugirire neza, Imana ikwishimire. Ikintu cya kabiri, shaka imirimo izaguherekeza muri ubu buzima bwa buri munsi. Ibyo dukora byose muri iyi si bizaduherekeza. Bibiliya ivuga ngo dore ndaza vanzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese bikwiranye n'ibyo yakoze. Mwene data, ibyo ukora wari uzi ko bizagushyira mu rubanza. Imana igusange ikugirire neza. Imirimo yawe niba ari myiza izapimishwa umuriro, ntabwo izashya, ariko niba ari mibi izashya. Imana igusange ikugirire neza. Uyu munsi ukwiriye gushaka imirimo izaguherekeza nyuma y'ubuzima. Ukwiriye kumenya yuko ibyo ukora byose utagomba kubikora kugira ngo wuzuze inshingano. Oya, ugomba kubikora kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Ugomba kubikora kugira ngo wishakire imirimo. Imana igusange ikugirire neza. Ese ujye ukora ushakira Imana imirimo, wishakira imirimo, ushakira Imana icyubahiro, Uwiteka gusanga kugirire neza. Niba ushaka kuba umunyamumaro, kora iki kintu kizagufasha. Shaka imirimo izaguherekeza muri iyi si. Uzi ko hari umuntu upfa bakajya kumushyingura ku irimbi, abantu baje kureba ko bamushyinguye koko, bakavuga bati dukurikije ubugome bwe ntiyapfuye. Kubera iki? Akiri mu isi aherekejwe n'imirimo mibi. Agatekerezo kamwe ngo umuntu umwe ngo yahuye n'Imana, Imana irangije ngo nsabe icyo ushaka ndakiguha.
ngarangije aribwira ngo Mana ndakwinginze ndashaka kujyana nayo mu ijuru. Imana iramubwira ngo subirayo ugende ubwire madamu wawe umusabe nakwemerera ko nkujyana mu ijuru ndabyemera. Ngaragenda aramubwira ati madamu rwose ndakwinginze nyemerera ndashaka kujya mu ijuru, Imana yabinyemereye. Ngo umudamu we aramubwira ati genda hari nakira inkoni zawe n'ibitutsi byawe. Ngaragiza abwira Imana ngo Mana ngo madamu wanjye yabinyemereye. Imana iramubwira ngo subirayo ubaze n'abana. Ngasubirayo abaza abana arababwira ati mwabana mwe Imana yanyemereye kwigira mu ijuru nimumbuza amahirwe ngende. Hanyuma ngabana aramubwira ati genda ahari twakira ya majoro yawe utaha ukubita imigeri ugenda ukora ibintu bidasanzwe, genda twaba tugukiza. Ngaraza abwira Imana ati n'abana babyemeye. Imana iramubwira ngo genda ubaze n'abaturanyi. Ngasubirayo abwira abaturanyi rwose mwabaturanyi mwe nahuye n'Imana. Imana irambwira ngo ningende baza abaturanyi nimba bemera ko njya mu ijuru. Aravuga ati genda wenda twakira urusaku rwawe urwana n'umugore wawe. Ngaraza abwira Imana ngo bose babyemeye nyemerera ngende. Ngo Imana iramubwira ngo baza n'umutima wawe, ese umutima wawe urakwemera kujya mu ijuru? Ngabajije umutima wawe uramubwira ngo nta hantu wajya, ntibishoboka ko wagenda. Nawe uyu munsi baza umutima wawe, imirimo ukora yakwemerera kujya mu ijuru? Ese imirimo ukora yagutambutsa? Imana igusange kugirire neza. N'ukuntu wanze kubabarira, ese wari uzi ko irembo rijya mu ijuru rica hagati mu mwanzi wawe? Imana igusange kugirire neza, Imana ikwishimire. Ikintu cya gatatu ngiye gusorezaho, sohoza icyo waremewe. Ujye usohoza icyo waremewe, umenye ko muri iyi si muri ubu buzima ufite misiyo yo gusohoza. Ntabwo ari ukubaho gusa ngo birangire, oya, hari misiyo ugomba gusohoza mu izina rya Yesu. Imana igusange kugirire neza. Ahari ujye utekereza ko kwimuka ugahindura karitsiye, kava ahantu hamwe ukajya ahandi, ugahindura inzu, ugahindura imodoka, ugahindura imyenda, ugahindura ubuzima, ababyita ngo ni ukurya ubuzima. Imana igusange kugirire neza. Hari misiyo ugomba gusohoza, Imana igusange kugirire neza. Aho ni wononye ingeso zawe, aho ni witwara uko Imana itagushaka. Ukwiriye gusohoza misiyo waremewe muri iyi si. Imana igusange kwishimire, Imana ikugirire neza. Imibereho yawe ni wowe inezeza gusa, aho imibereho yawe yabinezeza Imana. Ese ubuzima bwawe ni ubuzima bufite agaciro mu maso y'Imana? Aho ngaho umutima wawe ubikamo ibyiza, harimo urwango, harimo inzika, harimo ibintu byinshi bikomeye cyane. Imana igusange kugirire neza. Iyo witegereje igihe dusohoyemo ni igihe cy'ubupfapfa gikomeye cyane, ni igihe cy'ubuhenebere, ariko nta kindi kintu Imana idusaba. Imana iradusaba kugira ngo duhinduke abanyamumaro. Hinduka umunyamumaro mu gihe cyawe. Ndakugira inama, nanjye nigira inama. Ndagutunga urutoki rumwe, enye zose zindeba, nanjye ndahirimbana kugira ngo ndebe ko nafata icyo Kristo yamfatiye. Imana igusange kugirire neza, Imana ikwishimire, Imana igukomereho. Mu nzu y'inyumba habamo ibikoresho by'umumaro n'iby'imburamumaro, ntabwo iby'ifeza gusa. Ese uri kiye gikoresho mu nzu y'Imana? Ese umutima wawe ubikamo ibyiza, aho umutima wawe ntuzuyemo ibibi byinshi? Imana ikwishimire, Imana igukomereza amaboko. Ndashaka kugira ngo nsengane nawe, Uwiteka aguhe umugisha mwinshi cyane. Ndashaka kugira ngo nsengane nawe. Birashoboka ko utarakira Yesu Umwami n'Umukiza, uyu munsi utera intambwe umwakire. Kandi niba waramwakira ukaba warasubiye inyuma, Imana ikugarukeho, wongere ugaruke ku Uwiteka agufitiye imbabazi nyinshi cyane. Ndagira ngo dusengane Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, nkweretse uyu mwene data warunkurikiye, muha umugisha bwo kumva ijambo ryawe, umukomereza amaboko, umuha imbaraga z'umutima, kandi umuhe kunesha ibigeragezo byose acamo mu isi, umuhe guhinduka umunyamumaro mu gihe cye, kandi umwishimire Mana, umushyigikire. Ntaba ari wowe ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze kuri Imana yumva gusenga igakora ibiruta ibyo nyisabye, ni mu izina rikomeye rya Yesu Kristo nsenze nizeye. Yesu aguhe umugisha mwinshi. Shalom shalom.